ngiye kubasuhuza kandi mbashimira mwebwe mukomeza kwita ku biganiro byacu, mwebwe mudahwema kudukurikirana kandi mukomeza gusharinga ibiganiro byacu. Uno munsi rero mu kiganiro cyacu turibanda ku mubyeyi. Uyu ni umugore utwite. Ni iby'agaciro ko umugore utwite ajya kwa muganga kwipimisha, iyo bita antenatal care, kuko aha niho amenyera uko umwana ameze uri mu nda, uko inda imeze, ndetse nawe akamenya uko ubuzima bwe bumeze, kuko uko ujya kwa muganga hari byinshi uhigira ndetse na byinshi uhungukira. Antenatal care ni nziza kuko bakubwira uko wowe nk'umubyeyi umeze, imba hari uburwayi ufite cyangwa se imba hari ubusembwa ufite, ndetse bakakubwira n'umwana uko ameze, imba hari ibibazo bishobora kuzavuka cyangwa se imba umwana ari muzima. Ibi byose ubimenya iyo wakoze antenatal care, iyo wagiye kwa muganga kwipimisha. Niyo mpamvu rero ababyeyi bakwiriye kuyitaho. Ikindi antenatal care ifasha umubyeyi ni uko umubyeyi bamwigisha, cyane cyane ababyeyi baba basamye bwa mbere, babigisha ukuntu bitegura inda ndetse utuntu akwiriye gutangira akagura, ukuntu atangira akita ku mwana we uri mu nda utaravuka, ibintu akwiriye kurya, ndetse n'ukuntu akwiriye kwifata nk'umubyeyi. Ikindi rero antenatal care ikora ni uko aha ariho umubyeyi amenyera ukuntu umwana ameze. Nk'uko mubizi, hari abana bavukana ubusembwa cyangwa se ubumuga. Ibyo rero kugira ngo ubimenye ni uko ukora iyi antenatal care cyangwa se ujya kwa muganga kwipimisha. Baragupima, bakamenya uko inda yawe iteye, uko umwana ameze, bakakubwira imba umwana ahumeka neza, atera neza, cyangwa se imba umwana ahagaze neza mu nda, cyangwa se imba umwana atameze neza. Ibyo byose ukabimenya, haba hari ikibazo, ndetse n'abaganga bakamenya ukuntu batangira kugukurikirana hakiri kare kugira ngo wenda se hatazagira izindi ngaruka. Kandi ikindi antenatal care ikumarira ni uko nanone igufasha, cyane cyane iyi nda imaze gukura, igufasha kumenya igitsina cy'umwana, yaba ari umukobwa yaba ari umuhungu. Ibyo bigatuma witegura mu buryo bwiza, ukamenya utwenda ukwiriye kugura. Kandi nanone ikindi ni uko igufasha kumenya ukuntu yenda se uzabyara. Hawe nk'umubyeyi hari ubwo ushobora kuba yenda se ukuntu uteye bitazakwemerera ko ushobora kubyara mu buryo bworoshye. Icyo gihe ubimenya hakiri kare, bikamenyekana ko yenda se ushobora kuzaca kubagwa cyangwa se uzabyara neza. Ibi byose bimenyekana iyo wakoze antenatal care cyangwa se iyo ujya kwa muganga kwipimisha. Nanone kandi ni naho umenyera uburwayi bwawe nk'umubyeyi. Ushobora kujya kwa muganga ukipimisha, yenda se utari ubizi ko ufite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso BP. Baragupima bakamenya imba ufite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso, bakabikubwira imba ugifite cyangwa se utagifite. Kandi nanone bagagupima na BP na diabete, bakamenya imba ufite ikibazo cya diabete, kuko izi ndwara zigira ingaruka mu gihe uri kubyara. Uretse ibyo nanone bamenya imba ufite amaraso ahagije, kuko hari igihe ubyara yenda se ukava cyane, bityo bigatuma ugira ikibazo. Ibi byose rero biramenyekana, ingaruka ushobora kugira ndetse n'izo udashobora kugira mu gihe ugiye kubyara. Ibi byose bimenyekana iyo wakoze antenatal care. Niyo mpamvu rero antenatal care, kujya kwa muganga kwipimisha ukamenya uko wowe nk'umubyeyi umeze,
ndetse ukamenya uko umwana wawe ateye mu nda, ndetse ukamenya n'uko inda yawe iri kugenda ikura. Ibi byose ubimenyera kuri antenatal care. Ikaba ariyo mpamvu ari byiza ko umubyeyi wese utwite nta munsi n'umwe akwiriye gusiba kujya kwa muganga kwipimisha mu gihe itariki bamuhereye agomba kujya kwipimisha yageze, kuko biragufasha nk'umubyeyi ukamenya uko umwana wawe ameze kandi nawe ukamenya uko umeze. Uru rugamba rero ni byiza ko n'abagabo bafasha abagore babo bakiyitaho, bakamenya uko inda imeze, ndetse n'umubyeyi akamenya uko ameze kugira ngo asobanukirwe ukuntu akwiriye kwitegura, ndetse n'ukuntu akwiriye kuba yifashe, n'ukuntu yenda se azabyara bimeze. Ibi byose ubimenyera muri antenatal care. Niyo mpamvu antenatal care ari nziza ku babyeyi batwite. Nta n'umwe rero ukwiriye kujya ayisiba kuko izakugirira akamaro. Iyo wayisibye hari byinshi udasobanukirwa, ugasanga wisanze mu bibazo kandi bitagishoboka ko abaganga babigufashamo. Reka rero tubyiteho. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the